Humura, humura, aragenda, sibyo? Ndakwinginze, ngaho wirira. Urabona nk'ibintu byose uba uteje. Mu rugo ngiye kurwaza mama Oya, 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 wawe. Basi, oya. Nindangiza ngaruke hano nsanga ibintu. Basi wirira, n'umwana ari kukureba. Wirira, wirira, dore n'umwana ari kutureba, sibyo? Wambara kare, umva, buretse. Nsohokere Wirira, mu rugo. N'umwana ari kukureba. Mwinereza Sibyo? akajagari mu rugo iwanjye. Weho. Bravo Figo. Ikibazo kiri aha ngaha giteye inkeke. Mushiki wawe umuheruka ryari? Shabura sinzi ryari, hashize nk'icyumweru. Koko. Urabizi ko twakundanaga. Ibyo si ibya kera. Ibi bya kera. So, agenda ajya mu mahanga, sinzi ngo byagenze bite n'ibiki n'ibiki. Ahagarukiye rero yaje kunsura. Urabizi ko nanjye nagize gute, nari yarishakiye umugore. Mfite n'umwana, urabizi. Aje kunsura rero, araza bisanzwe, aba akwamiye mu rugo. Nase wari waramubwiye ko ufite umugore? Yari abizi. Akwamira iwanyu se gute? Si umbaza nyine nawe, ni uko nguko tu. Kandi njye yarambwiye ko agiye muri after party n'abashuti biwe. Ese aba iwawe? N'ubu ngubu nihari. Umugore wawe se? Nyine nawe urumva nyine ni ibintu nyine ni nk'agatoko. Wiki? Nyine wumve yuko nyine nawe wumve ngo byancanze, sinzi ngo biragenda gute n'ibiki n'ibiki. Reka umwe turabizi, njye twakundanye kuva kera. Ni gute ushobora gushaka umugore warangiza nyine mbese wumve ko kano ndahangayitse mu buryo bukomeye. Nose iminsi ishize namubona, bivuze ko aba iwawe? Umva. N'umugore wawe ahari? Byampaye nkawe. Nawe ngo ni umuriro hasi hejuru. Ariko nawe ufite ikibazo ahari. Icyumweru kirenga gishize atagera mu rugo, aba iwawe gute? Nagerageje. Ufite umugore. Ngerageje ku buryo bwose bushoboka mubwira ko neza aranga. Urabona nyine ahantu bigeze, ndabona no kumutorera abantu. Ese ubundi umugore muri kumwe uwitwa ko ari uwawe mwarasezeranye? Urumva ntabwo twasezeranye, ariko nanone niwe muntu n'umwe twari tubirimo. Nicyo Ko navuye gituma no rero buriya kwiyerekana abakobwa iwacu. bakumenyera mwana. Ese bigenze icyambere, urumva afitiye umwana, ntabwo wakwirukana umugore ufite umwana ngo ntuze. Kandi ikindi nyine uriya twarakundanye ariko birarangira. Mwarakundanye ariko mwari mufitanye amasezerano nabyo by'iwe. Ariko nanone ikintu ukwiye kumenya, amasezerano y'umuntu wagiye agakubita umwaka urenga atavugana, kuzi ko najya nkamubwira ati se nta makuru ye, nta makuru ye, noneho ukambwira ngo mwavuganye ubundi ngo sinzi n'ibiki n'ibiki, nuko. Bivuze ngo ubu ngubu ari iwanyu. Urumva nguko nyine niko ibintu bimeze. Ariko se ubundi mwana, kamubwire, ubundi wowe uri umuniga wanjye ntarebe, sibyo? Ngaho se mama. Kamubwize n'ukuri. Ubundi uriya mukobwa ni sister wanjye, ndamumenyera. Kumva? Wenda wowe ajya kugenda sinzi ibyo yakubwiye, ariko twe amakuru dufite mu rugo nuko hari umutipe bari inshuti muri cya gihe mwakundanaga, kandi wari ufite ibiceri wo muri diaspora. Rero yagiye hanze agiye kumureba. Ubwo rero nimba yaragiye agutaye akageraho bikanga, sinzi rero ukuntu numva ngo yaba yaragarutse akongera akagaruka kugusagara mu rugo rwawe warishakiye n'umugore. Kumbe igihe cyose n'umuntu yamaze atamvugisha yaragiye agiye gushaka. Wenda si bari bagiye kumushaka, yagiye kureba mu diaspora ngo babipange, ariko sinzi ngo kuko yavuyeyo nyine mu gihe gishize, ntabwo arabituganizaho nyine ngo atubwire ati byagenze gutya cyangwa se batandukanye cyangwa baracyari kumwe. Ahubwo ubwo birantunguye kumva ngo ari iwawe. Urabizi. Ese ubundi wowe bwa mbere ajya kugenda akubwiye ko agiye Yarambwiye ngo agiye kwiga. kwiga? Urumva? Yarambwiye ngo agiye kwiga. Kuko urabona ko ibintu byagenze. Wowe rero ushaka ikintu ukora, cyangwa se wenda uze kuvuga umuntu agushakira uwo muntu nyine bari bari kumwe mu diaspora, mukominikane, hanyuma umubwire urebe ko yaza akagufasha kuhamukurira, cyangwa se njye njye kubibwira mama muramuzi. Wowe reka nkwereke, n'ubundi ubibwire mama wawe. Urumva? Ahubwo reka tujyane mu rugo. Njye kumureba? Cyangwa se kafunga umutwe n'uri ko nta kintu nakumarira. Ntacyo. Wowe genda ubibwire mama wawe. Wowe ukuntu gahunda zimeze. Urumva nawe se urumva umuntu yaza, umuntu yakishingira ku ngufu, urumva bishoboka? Ariko sister koko amaze kubikira kubagezaho kwishingira umugabo nkawe ufite umugore. Wowe reka bigire. Gusa kora aha ngaha gutya. Ngende nkuraburire imeri mwana. Wowe genda ndaburemere. Gusa ariko iyo nkuru umbwiye tugomba gushaka ukuntu tuyinywera. Aya ntari. Niyo makuru nari nkeneye. Aya ntari, reka ngende mukubwirire. Sawa sawa. Urabona hageze. Sawa. Mubwire reka ubu nta kintu na kimwe ndi kumva hano. Bimeze bite? Munya, Karame. musaza wawe nakubwira. Ese wabwiye se wamuhamagaye? Ase bite byawe? Yampamagaye ngo nze, se wowe ntabwo wambwira? Bimeze bite? Nakubwiye ikindi byo Ase mwavuganye. uri madamu, uri mukobwa, ndamenya mvuga ndetse. Ni mubyara wanyu. Mubyara wande? Wanyu. Mubyara wa ndari, ngiye ko ntari mubyara wabo. Ubu nguhamagaye nkubwira ngo uze igitaraganya kubera ibibazo. Wamusobanurira icyo ndi cyose, umushiki wawe. Fare, bimeze bite? Navuge situwasiyo iri mu rugo, kuki muba mushaka ko dusubiramo amafuti yanyu ariko? Uko nyine biri. Wewe wikigora, reka Valence ambwire, wamenya nawe na ntazi ibiberega, wambwiye ntiwanambwira neza ibyo ari byo. Nawe ava uruhande rw'abo banyabyaha. Bimeze bite, Vale? N'uwo mukobwa mbona uri kureba nkaho, ese kuri kureba abantu nkaho ari ibirutsi cyangwa iki? Vale, umukobwa ni uwahe? Nzamagore. Iki? Mashoreke. Ni nzamagore. Ishoreke? Hey. Ariko Munyana rwose nirwo nategereje. Nguriya ni inshoreke? Ntabwo ni inshoreke. Uri iki? Usibye ko uri inshoreke ahubwo ko ubwo waba uri n'inshorekerane. Ni umugore we. Kabite. Bare mbwira mwana, sinshaka kumva amajwi y'iby'iyo nshinzi, mbwira. Ubu ndakubwira iki, ndeka iki nyine nanjye kuko. Nyine mbwira, uyu mukobwa arahamara iki? Mba umukobwa, mba ari umugore, Nurumva ntumbaze. njyewe yaje bisanzwe. Bisanzwe Nk'umuntu gukora n'undi iki? muziranye. Azaje kunsura. Arangije akwamira aha ngaha. Kuko nibwo nari ndi gushaka ukuntu n'undi ndi kumubwira ati Akwamira? Oh, narakwamiye cyangwa warampamagara mwaninze n'imyenda. Ariko ubundi aza kugusura, sorry Munya, aza kugusura gusura ate ubundi? Ni gute Nawe umukobwa tuza, nta ni kintu gute biri ubundi buhindure. umukobwa yinjira mu rugo rw'umugabo n'umugore, umugore adahari? Mbese nk'uko abashyitsi n'undi baza. Nta n'inshuti y'abakobwa ubundi Bare ukwiye ceceka, kugira. ceceka pe. Ntago njye nta mbaraga Arimo nifitiye. arisobanura nkumva bintu Naraye biseseme. nkanuye mama yandaje ijoro, urabizi karwaye. Nta mbaraga mfite zo kurwana, nta n'icyo kuvuga numva mfite. Nawe ibaze Vare. kugera hano muri ziriya situwasiyo zose, ndarana n'umwana na mama we kwa muganga, ndara nkanuye, narangiza nagera hano bakanyakiriza ibi. Munya, ari we wakora iki? Warubahutse uzana umukobwa muri uru rugo, ubizi uko najyanye Mana Nyiringabo, ukuntu natwaye umugore wawe ngo aze amfashe. Wahise uzana umugore mu rugo ngo arusigareho. Gusa ni umugore, ni umugore, ni umugore wanjye. Nese ko yipangaritse yishyize mu myanya? Uwitega nkubaze muko, mbere yuko mvugana na musaza wawe, reka manze musaza wanjye, reka manze mvugane nawe. Wowe kuba yaraguhamagaye ukamuha ibyo umuha, bisobanuye ko uri umugore we? Ntabwo yampamagaye ngo nze ngo muhe ngo Wihe? nongere ngende. Yarampamagaye arambwira ngo yirukanye umugore we, ninze tubana. Wavugishije Naraje ukuri rero. koko. Watinya Imana ukavugisha. Iriya myenda nayizaniye iki? Ahubwo wowe Mbese iriya myenda wavugishije ukuri. Si wowe nagiye kubona nkabona urayisa. Kuki mpamvu Si twe ushaka twavuganye ariko kuri gufata butahe. abantu nk'umwanda, nk'ibiki? Nese ubu utari umwanda we uri ni hehe? None se tubarera nk'umukobwa waraje uzi ko umugore yagiye, ariko umugore Njyewe ntabwo yagarutse. yambwiye ko Umugore yagarutse ntacyo. yagarutse se. Wowe niba wagarutse wakoze iki? Nanjye ndusohokemo. Niyo yagarutse wakoze iki? Twakundanye imyaka irenga ingahe, haza kubamo akantu njya kwiga hanze. Gusa no mu kugenda njyewe nawe nagiye dukundana, ngezeyo kuvugana biranga, ngarutse nabwo turakomezanya. Ntiyambwira ngo narashatse, ibyo ntabyo yigeze ambwira. Ejo bundi nibwo yambwiye ngo ninze musure, nze tubane, nzane n'imyenda yanjye, nzane n'imyenda yanjye. Kandi ikindi, ntaranagenda n'undi ni nk'aho twabanaga, ntaragenda dukundana n'undi ni nk'aho twabanaga rwose. Mana yanjye, icyari gisigaye ni ukumubyarira, nicyo nari naranzura kuko nafite gahunda. Mada, reka mbanze nsobanure, nawe uraza gusobanura, mbabarira ndakwinginze. Uri kumva rata? Nuko rero aho ngarukiye ambwiye ngo ninze tubane, naraje ambwira ko umugore we bananiranwe. Yamwirukanye. Ati arambwira ati n'ubundi niba nikundiraga uriya mugore sinamukundaga, icyari kibahuje n'iki? Ni uwo mwana babyaranye. None ngo umugore yagarutse, ngewe nongere nzinga utwanjye mu rugo, nababwiye déjà bazi ko nashatse, nongere nzinga utwanjye ngo ndasubiye, ngo umugore yagarutse. Si ubwo tuvugishe ukuri da, hano muri kunyita indaya, muri kunyita inshinzi. Ari nkawe wowe, niba uri umukobwa cyangwa uri umubyeyi, ntabwo mbizi, ibyo ngibyo bikubayeho wakongera ugafata imyenda yawe ngo uragiye, ngo usubiye ngo iwanyu warababwiye ko ugiye gushaka umusore banamuzi? Wenda nuko nari narazi iwanyu, ariko uyu nguyu mu rugo baramuzi, banazi ko ariwe tubana. Ntabwo rero ibyo gusubirayo, wapi. Wavugishije ukuri wowe ukareka kumbeshya. Ese nkubaze muko, ubwo urumva wifuza ko wabona n'umugabo ukubwira ngo wavugishije ukuri ukareka kumbeshyera, umugabo utemera ko yanakubwiye ngo ngwino iwiwe? Ari kubivuga hano kuko uhari, nimugenda arisubira. Nese reka tureke ibyo basi, dushyire mu gaciro. Reka dushyire mu gaciro, sibyo? Nkawe nk'umukobwa cyangwa umugore, sinzi ngo uri iki, wenda reka tuvuge umugore da. Nimba ubona umubyeyi afite umwana yasize urugo rwe, ninjye mushiki w'iri shyano nawe bare ndi kukureba. Umugabo se ribaho ahubwo ko ari Ntacyo, ni umugabo wanyu mwese, reka bivuge gutya, ariko mwihangane, ndi kukureba agahinda kakanyica. Munya, uri kurengera, uri kurengera. Reka mvuge nta kintu ukuntu Umugabo wande nande? None se mvuge ngo iki? Uriya ari kuvuga ngo umugabo wanjye nawe umugabo ni wowe, ni we tuzi. Dore ngo uyu mukazana dufite, naho waje ukamubura hano, ntiyari yagiye, yari yaje kurwaza mama ari we nyirabukwe. Nuko rero njye Akaba nawe na nyina wundi. Bananirana. Nese wazinze imyenda yawe ugataka, aribyo byaba byiza. Ntabwo nataha, ibyo byo kumbwira Okay, ngo, fata umugabo wawe mugende. Ibyo Umva byo mugabo we, kumbwira ngo fata umugore wawe basi mujye mu ininza pani iyi ngiyi. Ibyo byo kumbwira ngo afite umwana ngeze mbaye ntwite. Niba wumva umukunze, umushaka, waramubwiye ngo twarananiranywe, nimugende. Nimugende muvire mu basi. nzu. Nabo nibagende. Hanyuma mugende namwe mujye gukodesha nimugende. iyanyu, mubane. Hamwe nawe nagende. Urumva, ibi n'ubundi Njye ntabwo hano byahozeho. neze kuhavurira. Byahozeho, si we wa mbere, si we wa nyuma uhemuka. Abagabo maze kubibona koko, umva, mugabo Si ubu n'umwana tutabeshye, wundi. mbwiza ukuri. Umwana wundi. Mama ndamubwira ngo iki? Umva, ubwire uriya mugore wawe, umwana asigaye arararira kandi ntabwo mbona ashaka ibintu biransakuriza. Gusa uri seri ariko nyuma y'isubira ubwo uri kwikoninyeza aha ngaha atari iwawe. Ni wande? Ko wenda byangirika, basi nyemeranya tuganire kandi umbaroshyire ijwi hasi basi. Mu by'ukuri wigeze unkunda bwa rimwe ubona ukumva ko unkunze? Nagukunda ntabwo naba ndi hano. Ese basi wenda hari igihe wigeze wumva nyine wampa amahoro cyangwa se wanshakira amahoro, nyifuriza Iteka amahoro? nahoze nkusabira amahoro ku Mana, buri uko nasengaga nagusabiraga amahoro. Ese ni icyo uri kunkorera? Wowe ni ibiki uri kunkorera? Wese wigeze unkunda? Nawe ukunze, ariko nyine urumva byararangiye. Ariko reka banze nkubaze vari, wenda uriya mugore wawe sinzi uko mwabanye, sinzi ngo mwabanye bimeze gute, ntabyo nzi pe. Ariko reka mbanze nkubaze, ubu wowe ukiri umusore wakwifuza gushaka umukobwa umeze nkanjye, uzi story yiwe y'umuhungu bari bakundanye, uko bari babanye? Ngewe iyo umugore wawe agiye ukampamagara ngo ninze nkurebe ngo tugire ibyo tugira, umfata nk'iki? Ngewe se nditorosha gukoropesha barangiza bagakamura bakajugunya? Gusa kuko uri umukobwa mwiza, kutazabura undi mugabo wambabariye ukaba amahoro, ukareka tukareba ko basi bwakeka basi pe, buri kimwe cyose uzifuza. Umugabo munshakire. Waretse ko ubuse iwanyu bazi kuriya? Ibyo se birakureba? Uyu nkuru iwanyu yayumva akagira ngo ikigo. Nyine ibyo birakureba? Kuko wamfashije Ndikura. Mbese ubu ngubu basi uragumya guhangana gutya kugeza ryari? Kugeza igihe utujuje ukemera ko ndi umugore wawe. Njyewe sinshaka ko nadutunga turi babiri pe. Erega ninjye mugore mukuru, irukana umugore muto agende, niba ari umugore muto, niba ari inshoreke yawe. Urumva natinyuka kwirukana umugore n'umwana wanjye ngo bagende? Umwana wawe? Umwana wanjye nyine. Vuba natwe tuzibaruka, ntacyo. Si umwana ushaka se nzamuguha. Igihe cyose twabonanye se ubu yawe urubyara, se ubu wawe warabyara. Icyo gihe nta gahunda yo kubyara nari mfite, ariko ubu ngubu irahari kuko ndi mu rugo. Basi wambara ugasohoka, none tukazabiganira. Sha, nawe mbabarira pe, wintera ubwo ni no kunjagariza mani kuva nagera hano nta mutuzo ndagira. Wese ngo usige muri ino nzu. Uyinziga maze unzigane nande? N'uriya mugore wawe irandushye yawe. Oya, basi wenda nawe mujyane, ariko byibura utuvire mu buzima tandukane. Bavire mu buzima, ubuzima bwawe mburimo. Kuva umunsi wampamagaye ngo tubonane, niwo munsi wongeye kunyinjiza mu buzima bwawe. Basi ngukorere iki? Wowe situation iranga ntabwo uri kwibona. Ahubwo we ntawe uri kubona, umuntu wagira ngo uri impumyi, ntabwo urora. Nanjye ndi kubibona nyine seri, niyo mpamvu ubwaye ati basi wowe nyine watanze amahoro, basi bwarimo. Amahoro nanjye ni muyami. Rero udashaka nyine amahoro agenda nyine, ibyacu twarakundanye nyine byararangiye. Irukana uriya mugore. Urasaze. Uri kumva ko nasaze? Diamant, waretse kweri. Ibyo nuko atari byiza, ibintu byo kwiyambira nese ubwo twabana gutya, noneho basi wasubiye hanze. Tinde usubira hanze se ko numva ushaka kunsubiza hanze? Ndi hano mu Rwanda, mu rwatubyaye sheri. Cyakoze koko ndakubona navuganye na musaza wawe. Yakubwiye iki? Byose yabimbwiye. Beke? Byose yabimbwiye. Iki se kundeba? Uri kubona n'imbaraga zivuga wumva nta soni. Basi wagabanyije. Uri kubona ubuvuga wumva nta soni. Suvuri nta soni koko. Si umutima wawushyize. Kuti ushaka guhemukira umugore avuye mu rugo mumeranye neza, uwabandi ni nka marayika. Iminsi yamaze mu rugo habe na telefone njya mbone yindi itabusibye wowe. Araguhekeye. Araje mu rugo afashije kurwaza mama ibyumweru bibiri. Nibyo bikunaniye kwihangana. Nanjye nyine byambaye wagewe ni nk'impanuka pe, urumva wumve yuko none umuntu yaje ansuye bisanzwe. Ariko umukobwa gusura gute mu rugo rwawe n'umugore wawe gute? Ese yaba ari wowe ra? Ubu yaba ari wowe usanze umugabo yicaye mu rugo rwawe kuri atimaje. Basi waretse kundeba gutyo. Akareba. Mbese kano nyine nawe ndumva kereka mbwira ahantu ndi buhere, mbwira mama ngo ma umukazana wawe yaratashye none twahasanze hari undi mukazana. Ese turamwitura nawe mukazana turamwita iki? Gusa umukazana njye ura ntago ari umugore wanjye urasinga. Ni iki cyawe rero ari wawe nki? Nese ikaramu uraho ngaho gutyo gusa ibyo ngibyo kiko ni ibintu biba bigeze. Sinkweke nanjye sinzi ko nabikubwira, ariko nyine wumve ko uko nyine wabibonye nyine nanjye ngo ubu ndi hagati na hagati. None nawe dire ngo uri gutaha, basi wamfashe twakuntu twamuhakura. Vare urantengushye kuri inshuro, urantengushye aka kanya ndi kwicuza kuba ndi mushiki wawe, ndi kwicuza kuba mani birababaye, ndi kwishyira mu kigu cy'uriya mugore. Ibaze nawe, ibaze. Basi mbigenze gutyo, nyine urumva nyine ibyabaye nyine byarabaye, sibyo? Nese rasha nundi yacyamara iki hariya? Nese iyo nyine nimba umushaka mwajyanye ku gasozi basi kandi yanze gutaha nyine. Ntako ntageze umva hafi yo kwicana. Ndamwirukana wapi? Urumva? Vuga gake dore abisi bari kugenda nyine batwumviriza nuko nese ubu harakorwa iki? Ko njye numva byancanze ubwonko buri kwikaraga, ndikura icyuya, buriya nsohotse nimba ndi kubaza naho ntashye byanyumeye. Ndi kwibaza ukuntu ndi burebe mu maso mama. Mubwira ngo mukazana wamaze ibyumweru bibiri hana kurwaje, yaragiye asanga umuhungu wawe yaramuharitse. Ntagaruka umuharika munya mbabarira, sibyo? Wowe ibyo kubibwira mama ubu byihoreye, ahubwo njyewe Ukuntu ugira gute bikaba. Enya, ibyo kubwira mama yawe ubyihoreye. Ese uri Mbese kuvuga bimubwira- ufite imbaraga zo Wowe- kuvuga ibi? Ndetse nawe ndareka kubimubwira bigende bite? Nyine wowe uceceke. Ihabara ryakunaniye gusohora. Ugiye kubatunga babiri se basi ngoma nuko bimuvuga. Ndacyatekereza ikintu nakora. Kuko singo nyine nanjye ni ibintu nyine bimbayeho, ntakubwira ngo bigenze gute, nyine mbiguyemo gutyo. Reka nawe byakubaho. Birakatu biragatsi. Ndabwira ngo nunteye ikimwaro no kuba uri musaza wanjye ukoze amabara nkariya. Bimbayeho gute? Ese uko ko tutabeshya? Ibyumweru ibi bibiri. Wari unaniwe ese iyo wumva byanze, aho kugira ngo ufate umugore wawe ujye kumuharika kano kanya, iyo basi ufata imodoka ukaza nawe ukamusanga mu rugo, cyangwa ukamubwira agatega akaza. Gusa reka ntabwo akomeye. Ubundi nyine kiriya gikorwa abonye ikibazo cyabayeho. Igikobwa? Igiki? Igikobwa? Si igikobwa. Ariko igikobwa wazanye kikaba kimaze iminsi ingahe, ibyumweru, mu nzu iwawe n'umugore wawe? Sibyo? Iyo utaniyubashye ntubaho urugo rwawe. Nyine warakiruta nk'uko yabikubwiye. Twize gukundana ariko byacu birarangira, nyine ajya mu mahanga, ngira ngo n'ubundi yarashatse, birangira aho ngaho. Ubwo nyine mu guhura n'ubundi nyine yanaje usanga kuko nyine Ubu amahanga yose yaragenze abona uri igitangaza cyo Sibyo ndi kuba gukora. yarananiwe kuba yahura n'undi mugabo ngo babane, uretse kwizirika kuri wowe. Wajya umenya ubwenge ubundi. Urabona nyine atari ikibazo. Umva nyine ni nko kunyizirikaho nyine, cyangwa se sinzi ibindi bintu nyine yateganya, kuko ntabwo umuntu yaba yaragiye za Dubai akajya hehe akahora y'abandi bagabo. Yari amaze umwaka n'undi twaratandukanye, umwaka urenga. Sawa rero, ibyo wishigishiye ngaho rusome ntacyo. Basi bamumufashije tukajya kureba ko twamuha. Vare, mbabarira winzanaho iyo mikino. Ese Winkoraho. Ese uratashye koko? Ese yatashye koko? Uragira ngo ngire nte? Nze tubane mu rugo rwawe n'abagore babiri? Nge nzajye noneho njye ngumye hariya ngira ngo waranyibagiwe. Buriya kariya kagore naga ariya. Nyine basi wenda nyine wowe Buriya wamukunda. numvaga. Urumva sha, ni ukuri mwana, fasha dusubire mu rugo basi turebe ikintu twakora. Ese urataha none amaherezo urabona ni ayahe? Ah, Urataha muri urukogo nawe mbwiye. Kwanza ngwino hano tubanze tubikemure byose kwanza noneho. Soni.